cyusa mujye ku mavi mwana wanjye uzakira umuzabizo dore nubona byanze ntukajye uganya wambaze so hasi ibyo byose ni wowe ubigenga ibisubizo dore ndisanye mwana sinzi uko ndeba gusa njye ndaje ndazi ko nkunda nuko mbonye nyemera Witwa Siri. Ngo wambuze. Umeze neza. Ngaho mbwira. Ikibazo unshakira buri kibazo ufite? Ntabwo ari rimwe na rimwe nashaka kukubwira. Ni ibintu byo ku ishuri. Kambwira nta kibazo. Siko Victor abimbwiye ngo uranshaka nkumva ngize ubwoba. Nta kibazo nyine ni ibintu. Nibanga se cyangwa Papa Derek nawe yabyumva? Nta kibazo nawe yabyumva. Hengisi. Ngaho mbwira. Nari ndi ku ishuri. Nyine mbona umuntu wambaye imyenda y'umweru aje mu muriro. Ndamubona nyine ngiye kubibwira umwana twigana. Ndabimubwira ubundi uwo mwana aranseka cyane aranseka. Nyine yaransetse numva ndababaye bigera naho nenda kubibwira umwarimu undi nyine biranga ndabyanga ndavuga ati reka mbireke. None ntabwo mwarimu wabimubwiye? Nyine iyo ngiye kubivuga biraniga. Ibyo biri kuniga. Ibiki bikuniga. Kubivuga biraza. Ibi nibyo bya bindi nakubwiraga nyine bya petite. Wahabonye gute rero? Ndishimye mu buryo bwose bushoboka. Washakiye ahantu heza. Ahantu heza nabonye ari heza, nabonye iriya nzu igipangu kandi nabonye barabikoze barashyizemo sima pe ihagije. Iranzi irubatse. Irubatse cyane. Ikindi noneho naguhitemo iriya nzu ubona ko hejuru nyine batarakora finissage. Nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo batazaguca amafaranga menshi. Yego. Iyo close uhita uyishyiramo ukagwitura ko mutarafinisira. Murano ko nanjye bizantwara izindi imbaraga kugira ngo nkore amafinissage n'ibiki byose. Ubona hejuru bizasaba amarange, bizasaba ibiki byose mu nzu byinshi cyane. Ubwo rero wafatirana niba agafaranga gahari tugahita turi uburyo tugira gute tubivana mu nzira. Wabonye ko nura muhungu wantu twamusanze yari yatubwiye naho wabonye yuko wavugana na shebuja kuva nta kibazo kandi nta mafaranga turumvikana ngiye hite nyamuhereza nta mafaranga. Gusa ikintu nge nahakundiye nuko ntakwemera ko hari uwundi muntu naturana nawe nubwo hari ikibanza kinini nzahashyiramo amajaride yewe nkororere n'ibintu byinshi bitandukanye. Mama Victor urabutaka ubwangije oya hari ugomba kubakamo amazu y'amanexe ugashyiramo nk'abapangaje ukabona amafaranga. Nta muntu naturana nawe numwe ariko bakiri mwabaye muti oya ntago shaka aho cyakurikireka wenda shyize mu bara abakobwa banjye. Nashobora naguteganya kwimukana nabo uramutse wimutse. Ndi kubiteganya kimwe nuko nakumva yuko bataza bakaguma aho bari. Hari n'igihe byakubangamira wa mugani. Hari n'igihe byajya binambangamira. Uriya ndashakaga na hariya ni no mu rwego rwo kugira ngo tujye tubonana. Yego. Twisanzuye nta kibazo. Naho ubundi ntabwo ushobora ubundi nanone gateganya ni ibintu byinshi ndi kugenda ndeba ariko ndeba gutya gake kuko buriya nateganyaga kuyigura ngahita nyandikaho wenda tuvuge nka Victor ariko yambereye ikirumbo yambereye ikigoryi sinshobora kuyimwandikaho. Ikindi nanone baravuga umusore wawe uriya musore wanjye ikindi nanone mbese yakubera ikirumbati aho nagende uriya mugore se ajya gushaka uriya mukecuru nduzi ko ari umugore wawe wa mbere. Mbasha kubisobanukirwa nyine icyo bashatse kumbwira niyo mpamvu aba yavuze nyine ni uko tubiziranye nyine ari byo nzi bike ariko ugomba kwitwararika sibyo ntuzagire umuntu n'umwe ubibwira. N'ubundi ngiye kwivuga nyine ntabwo mbivuga ibirane nyine ubwo ntabwo ari ngombwa kubivuga buriya
hari icyo Imana ibishaka gukora sibyo mbese ni sheripe sibyo ujye uceceka utuze kuko buri Imana niyo itanga ubushobozi bwose sibyo bibaye ari ibyanyabyo kugira ngo icyo kintu kibi wabivuga ariko kubera ko bigeraho bikanga buriya ntabwo Imana ishaka ko hari undi muntu ubimenya ariko nanjye n'undi Imana izashaka sibyo yego nizere ko nta kindi kibazo ufite ntacyo n'ibyo nashaka kukubwira nyine kugira ngo ubimenye naho biriya by'umwana uguseka by'umubwira ngo ntibikajye bigutusha ku mutima sibyo urabizi ko uri umukobwa mwiza uri umukobwa w'umuhanga ntibikajye bigutusha ku mutima ngo umwana yagusetse ubwo ntazongere kubimubwira urumva ko impamvu yagusetse ni uko wavuze icyari kitakwiye ariko ntabwo ari bibi sibyo ngo nyweye amata se nayabere mu kanya banakugaburiye buriya koko yatekerezaga iki umukecuru ungana kuriya umwana wa mugani yarahubutse yarahubutse ikindi buriya nizeraga kariya kana kanjye gatoya uriya mukobwa wanjye mutoya ufite n'umukobwa mutoya mfite umukobwa w'ubucu ariko ni mukuru ariko mwita ko ari umwana kuri igihe none se wabimwanditseho ntibishoboka uzi ibintu yankoreye ejo bundi nagiye kubona mbona nzaniye umukwe w'amafuti anzaniye umukwe w'umukene anzaniye umukwe yanzaniye ikaratasi nduswa ari ikaratasi mu buhe buryo se umugabo se ngo karasenga ni akantu k'agapasiteri kari aho ngaho k'amafuti kadafite amafaranga kambaye ibikote ntazi kambaye ibibodaboda ngiye kubona umuntu anzaniye umugabo umeze gutyo none se nakora ku buryo yabasha kumutunga oya uwo nguwo ni ikaratasi iruhande rwanjye ni kasiya yazanye mama mushaka gushyingira abana banyu mu gikire ndabizi erega nibyo none se tuba twarabatanzeho ibintu byinshi ariko uzi amashuri buriya nabarihiye uzi iyo ngiye gihorere nanone ikindi narindi gutekereza ni ibintu bitatu ubundi nari nabuze ngo ushaka kugenda nkarotera amafaranga nkayaguha wowe ukagenda ukayigura noneho wamara kugura iriya nzu noneho twebwe tukazakora imitasiyo kugira ngo bo kumpenda ndumva wenda wagenda ukanababwira yuko badukuriraho nk'eshanu none ukampa amafaranga ngiye nkagenda nkayigura se mu izina ryanjye ukayigura mu izina ryawe ngiye akaba ari ngewe nawe tuzakora imitasiyo ariko usibye ko nanone ndi kureba nkabona nawe ntabwo uraba tayari gute se mabuja gute ibintu by'imibare ntabwo bizi neza uracyabyiga oya mabuja rwose reka nkubwire nako mama Victor kuyaguha ubona mbese utaye nk'umutwe oya mama Victor hari umuntu unarwa kubara amafaranga nabikora pe ntungiraho ikibazo giyewe nabikora rwose ndetse no kugupfira mabuja nabikora nagupfira mama Victor bankwambuye nabikora nkunda kuri urwo rwego ku buryo ushaka no kumvira mama Victor nagupfira reka nta kibazo rwose mama deri siko atari n'ubwa mbere nari mbibonye ndabizi si wabinganirije se ndabizi ko atari ubwa mbere pe noneho umaze igihe ubibona ariko ntacyo peti ntugire ikibazo biriya ni umugisha mugi nabikubwiye ntuzagire undi muntu ubiganiriza nugira ikindi kintu ubona kidasanzwe ujye uzumbwire cyangwa ubwire Victor sibyo ntuzagire undi muntu ubibwira paka igihe nikigera cya nyacyo ngaho genda ukuremo iniforume unakore devoir n'umugisha n'ibintu byiza sibyo kandi ujye unasenga nkunda gusenga ujye usenga ubwire Imana iguhe imbaraga zo kumenya uko ubigenza n'ubumenyi waguka ube munini ugire bisobanukirwe kurushaho kandi Imana iragukunda nanjye sheri ibintu ariko ubundi ngiye nsobanura neza bimeze bite nubwo nari ndi kwigisha umwana ariko nanjye nari ndi kumwigisha ibintu ntazi ariko narabikubwiye hari no kutabyibuka oya warabimbwiye ariko ntabwo mbisobanura njyewe nagize ngo ni bya bindi by'abana yagize inzozi reka nawe yigeze kubimbwira ibintu bisobanutse ntabwo petite aryama ngo arote ahubwo niyo yaba yicaye hano ikigiye kuba petite arakerekwa ntagasanzwe narabikubwiye ngo uyu mwana ntagasanzwe ku buryo oya ngiye kubwira gutese
ku buryo uhita ubona ibintu gutya akabona ati Fanny agiye kumena amazi kuri Victor ku buryo uhita biba. Reka nkubwire uribuka cya gito kiba iriya sinibuka yase ni petit ataka mu nda ntacyo reka ndebe muri iyi minsi hanyuma rero tuyigure ibindi tuzagenda tubirebaho gake gake noneho ngiye nzasubireyo yego cyane ugomba gusubirayo ukabya nibura bakakuraho nk'eshanu zikuzura 60 rero ngiye kuzasubirayo biyitwe ko ari wowe mbabwire yuko wanze kuyigura kubera amafaranga ari menshi c'est ça mba mbigire se mwamvaniyo nk'eshanu nibura ngiye nkayigura kuri 60 nibakwemerera ngenda urayigura nukuri nibakwemerera ndayigura noneho nyandikisha amazina yanjye tuzakora imitation wowe ugende wenda ashobora no kuza wenda ni umuntu w'umurebererezi cyangwa w'umugabo noneho nyuma tugakora imitation ngewe ubwo si wageze ntibarakeka wari wahageze no okay reka tuzabireba tuzaba tubiganiraho ariko hari ahantu hashimye pe hagati hose uranywa ikiko ndanywa iki se numva nta kintu ushaka kunywa ndakugira ngo twigumanire gusa uramumbuye se ndagukumbuye abandi tukitera amazi noneho tukaniruhukira okay hano urugendo twakoze wagiye muri dushe hanyuma tukagera gati tukagira gute basi ngwino nsiritere ndaje ngusangemo nta kibazo ntumaze kumenya ibikoresho bya sano bose babiri Sekirite bano bariya Seriveri Shantari wowe ngo urashumbikiye wirirwa usuzuma nze mari no trumbo gusa nkwereze Seriveri wazanye irindi rimwe ngasuzuguro hashantare yewe marimo intrubo yewe mara intrubo ngenda ndyama nsinzira nishakira amahoro yanjye yewe mukesha ariko mana urabizi ko ntabwo ari uko mukunda wowe sawa ntabwo ari uko mukunda ndashaka amahoro ndyame nduhuke Seriveri wanzaniye akandi gacupa Shantari kwirirwa nsuzugura aho ubundi ahangaha nta muntu uhari ndavuze kangahe abaseriveri ba hano ni abatwumva mwese ndawirukana aka kanyagwa kararyoha cyane Mana ndakwinginze ujye uhora umuzana n'abakire bamenemo amafaranga ubundi nze nimwereka wegere ryambere sinzire mu bugambo bw'uriya mukecuru ngo ni Chantal aho ubundi ahandi ni hera mukeye umunsi noneho ko wizanye
babarira Mbona se warize none zo uyu munsi wandi ko. nanjye utashima nawe urashaka kunshimuta nk'uko washimuse Petit. Sende. Ubwo se amakuru ya Petit. Chantal. uretse gato ngira ibyo nkwibariza. ntacyo urakoze ntacyo urakoze ariko uzahora wishinja ibyaha buri gihe. buri munsi ni shantara aya ntabwo ari uko ari icyo wakoze ahubwo hari amakuru nashaka kubaza uko bimeze. Amakuru y'umukobwa wawe. Petit arameze neza iyo amasomo aragenda ni umwana wubaha gutyo kumara murakoze kuba mwumvaza amakuru ye pe nicyo kintu cya mbere gituma ntazava hano nshaka nzahashakira undi mugabo wa kabiri aho uri sinava ahantu bambaza amakuru y'umwana wanjye. Nyine ikintu ndi kukubaza imyigire ye bimeze bite wowe uko muganira uba wumva mu by'ukuri byifashe bite? Ameze neza umwana wawe afite ikibazo oya nta kindi kibazo ntabwo yiga neza se simwe mu mwigisha oya kwiga rero kandi yagize ngo ishuri araryanze yaba yamera nka nyina se akajya he nako ntakamere nka nyina najya kuba umukozi wo mu rugo amashuri amunanira ariko rero ngiye imbaraga zose ubona zishyiramo zo gukora nkihangana mu kankuta ni ukubera we buriya umwana ni umwana pe. my friend babarira ubu urangiye uje kunshimuta. Oye nese ndakubonye nari kwaka kugusuhuza. Avuze nicaye hariya sinzi ukuntu nyebutse. Kuki abantu mwanga abantu bameze neza akabari hose ni hariri kuki utajya kwicara ahandi? Yewe murazanywe n'amahoro. So hari ikibazo dufitanye? Genda ntabwo mbishaka ngendekera amahoro yanjye ubu inshuti yanjye ningi abantu mwese Babylon. Ahubwo cheers. Ryan wandeka urashaka kunkoraho ibyo wakoze Petit. Ego. Twicare basi twicare tube tuganira. No, je n'ai pas possible. No. Ese byagenze gute uyu munsi? Seriveri wanyijije iyi Babylon. Genda. Tuganira bizi ko nta kibazo cyanjye we nta kibazo urabizi tugirana kuva kera. Aho ujya abantu mwanga abantu bameze neza mungeje ndaza mwicarire njye nibereye mu rukundo na tumbo yanjye uburaje niyagatera ngo mukesha ubwo se umunsi byagenze gute ko wisangije? mukesha n'isonyani umunsi bikazera gusa amakuru ya Petit. Amakuru ya Petit se wowe urayambaza nawe uwo nyine wari uzi ko wamwishe byarangiye wari uzi ko wamurangije ariko Imana iramutugarurira. Igira iki? Seriveri nyine ameze neza amasomo arariga nyine ibintu byose ngewe bamba nabuze n'ibintu navuga kuko none si byose muri Rwanda byose ni ibintu ngomba kuba mfite nka mama we. Okay, mva rero reka ndase ku ntego ikibazo nshaka kubaza mu by'ukuri. Ndumva Petit hari ibintu byo kuvuga ngo arerekwa ngo ari ibintu ahishurirwa umugabo wambaye umweru. Hazimo uzi n'umwana wagiye kuvuga reka ndashaka ko unsobanurira ibyo bintu. inde se kuvuga bizi ubwire binsobanurire kugira ngo nanjye mbashe kubimenya. Ibyo nyine bakuwe mwana Petit ibintu kukubaza byose biri kuri Petit. Petit nabyaye se? Petit wabyaye nese arundi. None se ibintu yaza kubwira ngo yeretswe ubu se nta kintu biziho Chantal. ndagira ngo nkubwire ngo buriya umwana w'umuntu niwe umuzi kurusha undi muntu uwo ari wese
ikindi kandi umwana wanjye uzi ko atari uko katigeze avukana imbuto kato tutari abakire katigeze avukana ururabo wenda mvuge ngo n'umwana wo kwa dadi kose ari imbobo ubu ni gute koko mana nywa nanjye yaba yerekwa icyambere sinerekwa sinsenga njya no kumubyara nanjye urumva njya kumubyara sha rwose nanyweye ibintu by'ibigage kugira ngo aze nabwo nabyo icyo genda byibuka mubimba rero umwana wawe bimubimba kugira ngo icyo kimfate mubyare neza batambaze urumva ntabwo yaba yerekwa imana z'ubwo yamuzira gute cyangwa yesu ikindi kandi ntabwo turi abakire ewa nta n'umuntu wawe weretse abantu b'iwacu mwana arahe cyangwa uzaba ari umujura wenda bivuga ubwo wowe Diane uranshaka iki ariko sureba mama wa pete ntagufata wowe azakwereka nta mikino agira uriya nta mikino naye ntayenda muti nagufata azakurangira rero hano umugore wanjye tuzahura tubigane babirangire ndubuze aho ubundi wamureze tukihuriza wamureze nawe nkayiki nkamureze none uyu munsi byagenze gute ndimo ndashaka ibitotsi aka kantu numvishe ari sawa cyane ufata umwanya gushakira ibitotsi mu nzoga munsi ndabona afite amahara ari hejuru sinzi kabisa ubundi se wowe genda ndege uyu munsi ni njyewe natubu nimero yanjye narayiguhaye ubu urayifite biriho ryari se ko nyigerageza kenshi rero undi munsi uzamamagara ariko uyu munsi ni njyewe umwana warani yamenya yakerekwa ati na sarisa ni imbobo rwose nta n'ubwo bakurikiye cyangwa uzabakurikiza wenda nawe akaba igitandatu naho ubundi kuvuga ngo umwana nyara areretswe sha wapi pe najya se kaka nigasenga gwera kuwameza ku cyumwe nigasenga yewe najya ushyamo nakakandi kuko kuba ndi umubyeyi nkavuga ati gatsegera umwana wanjye asinzire biba ngo Yesu ntawazi ari Muhammad ntawazi azi iki se kubyo ajya kwera ngo nta kintu kimwe baba bizi ibiki se ariko ibyo bintu muri kuvuga kwenda reka tubyihorera ahubwo araba yerekwa ntabwo yaba yarambwiye ko nzaba umukene nkanakora hano iwanyu akanahankura akabwira uwo muntu umwerekera akamvana mu buzima bubi ako muratete ako ntabwo mbeshye ahubwo ko abantu barasubiye n'igisekuruza ki ntibakerekwa bakabeti kaza ubwenge bwica ahubwo ni agacakura ushobora kuza akababeshya kugira ngo nyine mugahe ibiryo Tete ntabwo yabeshya ku mpamvu y'ibiryo kuko nawe urabizi ko atabuze ibiryo wenda nk'amafaranga ntacyo ubwo numva nta kintu bivuzeho cyangwa utabizi ubwo nuko reka tubifate uko nguko ahubwo ukagira ngo rero nkihanangirize sibyo reka ya magambo y'imikino yawe uca kuri ya mwana yiga ukamukurikira kurera umwana ntabwo ari ibiryo ntabwo ari ukuvuga ngo yaryamye cyangwa ikindi ukeneye no kumurera ukavuga ati umwana uburere bwe bumeze gute sibyo ibyo uri kwivugisha ngo nagacakura n'iki ntabwo ngiye mbishaka nshaka umwana ufite ikinyabupfura umwana nawe ubwawe uzajya uhagarara hariya ukavuga ati uriya n'umwana wanjye kumvura biguteye ishema urumva byaba mu masomo byaba no mu mico n'imirerere icyo nshaka kubyitaho kubera umusaya mwitaho mubaze umuganirize ndebe ko namwigira n'inshuti uganiriza uriya n'umwana w'umukobwa ejo azaba ari inkumi wikomeza kumwaturaho ayo magambo yo kuvuga ngo ni iki ngo ni iki n'iki oya agomba kuba umuntu muzima umuntu ukomeye n'umwana afite icyerekezo cyiza si nk'icyanye oya wowe ndumva ufite ubwihebe bwinshi ariko nawe ntabwo ushaje ku buryo bitahinduka sibyo bane izabindira umwana pe ariko ndagira ngo icyo kintu cyiteho ariko petite yerekwa yewe nahita nyira mu minsi ibiri nyimenye ko yerekwa mananye nahita ngenda nkamujyana mu muhanda mu mujyi hari nkamutereka hano nkajyana utabikoramo bizinesi nkayabwira abantu we bwicyo umuntu azabacyo wowe n'abana narakizera ngura imodoka bose bayerekwa si twakora amafaranga yerekwa yego ko kwerekwa abaye marayika se uburinzi Gabriel ibyo nakubwiye ngira ngo wabyumvise nyine kuri uriya mwana wita umunsi uzanye nkubaza amakuru ye ujye yambwira neza yego murakoze
amen amen pe ako sheri yicara ngwino wicare ku buriri tuganire nta kibazo njyewe nshaka ko nsobanurira ikibazo gihari ni iki nese ikibazo gihari nuko ndi gusenga sheri ndasengera urugo rwacu nkasengera umwana reka sheri njye ntabwo nanze gusenga njye ntabwo ndi shitani ntabwo ndwanya amasengesho sibyo nta nubwo mfite abadayimoni ngo nunasenga ngo hari ukundi biri bugende hoya ariko mfite ikibazo kimwe gusa ntabwo wimenya ntabwo umenye ko utwite ntabwo umenye ko ufite ubuzima bw'umwana ugomba kugengesera umwana kandi sheri umwana nanone sheri ntukiryama sinzi ngo ugize gutya ngo sinzi ibikubayeho nijoro sheri umwana nanone oya ntabwo ari umwana gusa sheri nanjye urabizi ko bindistabinga ariko ndetse ibi bintu bizakomeza kugeza ryari sinkiryama n'umugore wanjye ngira gutya nahindukira nkamubura nahindukira nkasanga ngo yanamanutse ngo gusengera ngo ipfiriya mu nzu sheri ngo nguki si ntabwo ibyo byumva nshinga ni ikibazo pe noneho ikindi kintu sinjye gushaka ngo nkubone iyo tugiye kuryama usanga uncitse ngo ugiye gusenga twajya kuryama ibyo bintu bizakomeza ryari mbese ubu ngubu mbimenye ngewe nsigaye ndi umusiribateri mbyemere noneho oya bimbwire niba nsigaye ndi umusiribateri ngewe mbimenye gusa ibintu uri kuvuga ko kurakomeje none nsigaye mvuga ukabona yuko ndi no mu mikino ngaho mva n'urwego bigejejeho ngize kwirarana ngizeho no kuvuga ngo ndi kuvuga amanje ubu ndi kuvuga ubusa ndi kuvuga ubusa se wiyumva nabi nese ubu ndagushakisha ndakubona ibyo bintu bikosore ngaho ngwino nyine turyame henshi ngwino wirakara nyine n'ubundi kuryama warakaye n'ubundi urabizi ko nta kintu byatugeze amarira ntabwo nari nzi ko kubangamira bigeze aho ngaho ariko urabizi ko ari n'icyaha kuba umugabo yagushaka kuba yego